Kumva ngo bagutwaye ngo umugabo. Se njya kumureba hano niba baramutwaye? Ko bagutwaye umugabo ni igisebo, urasebye. Sebye se he? Usebye no se? Uri kubona binyanditse ku gahanga. Niba warasezeranye n'umugabo, sibyo, bakaba bamugutwaye, ni gute udasebye? Sebye se he? Ahubwo Urumva nsebye hehe nkawe uvuga? Nawe ko useka, nkubaze undi akabazo kankwibariza: umuntu nkawe ufite ubwenge gutekereza, bamutwara gute umugabo? Bishoboye neza se ko nzi ubwenge? Wenda bwanagushizemo kuko ntabwo umuntu yakifata. Byashoboka. Rero ukuntu bwagushizemo, ntabwo umuntu wakifata ngo wasezeranye n'umugabo, sibyo, umugabo baramugutwaye, bagize ibiki ejo bundi, noneho ahubwo nta bazagurisha. Niba nanjye baramuntwaye, ariko turavuga. Mu bantu ubwo urumva ari ishema kuba umugabo wawe agenda akarara Wowe ahantu. Wowe nibaramuka bagutwaye umugore, noneho nta nubwo azahagaruka, ariko niba nanjye baramuntwaye, Byose byaba kuri- turabana. Murabana muri make, ubwo musangiye umugabo. Tutamusangira se bitwaye iki? Bitwaye iki ko njye na muke wanjye tumeranye neza, ko nta kibazo? Ubwo urumva ari ibintu byiza, ubu nibyo uja kutubwira. Urubyiruko gukomeza kunsakurira mu matwi yanjye. Umugabo ko ahari, iyo mushatse ndamubona, icyo ni icya mbere. Amafaranga n'ubundi akomeza kuyampa nk'uko yayampaga. Ariko ubwo ni ubugoryi. Bw'iki? Nose reba ukuntu ari ubugoryi, sibyo? Wowe wasezeranye n'umugabo, sibyo, undi Aha. mugore araje aramugutwaye. Aha, reka ngo nyine baramuntwaye, ngaho ngira inama. Njyewe, sibyo, aho ngo ntabwo iki kintu kuzakubaho, sibyo? Umugore wawe, umugabo wawe baramugutwaye, sibyo? Ubu baraje ibintu byawe byose babigurishe, babyitware utabizi. Ni karibu. Chéri, ni wowe se? Ni njyewe rwose. Murambere, chéri. Chéri wanjye. Meze neza, ni ukuri. Nari ngukumbuye pe. Mwana. Makuru se? Ni meza. Umeze ute se? Kameze neza kabisa. Sha, ni ukuri mwana. Byari bikenewe, ni ukuri tuza. Ntakubeshye pe. Naraye umutima utariho. Numvaga mukumbuye pe. Nanjye numvaga mushaka. Ahubwo se wari Ese umeze ko ute? tugeze urampamagara byibura. Ah, sha, uzi ukuntu buriya natashye mfite ubwoba. Ubwoba se bwiki? Nubwo yabyemeye, ariko numvaga njyewe mfite ubwoba rwose. Numvaga igitima kidiha, mvuga ati ngo yashobora kuba yabyemeye hariya ku rundi ruhande, wenda tuzabura akavuga. Bigurisha se gute? Gute? Niba twarasezeranye, wumva, reka utege amatwi abanza wumve. Niba umuntu twarasezeranye ku murenge, ninde uzajya kugura ikintu ntasinye kandi twarasezeranye? Kubera iki? Kubera iki? Gute se? Kandi bitwanditseho twese. Ubu araje akubeshya beshye, akubwira ati rero reka mwese mwe kujya umuntu aba mu rugo rwe, mwese mube muze mu nzu imweya, noneho uzasinya, sibyo? Mu Numara gusinya. Mu nzu imwe se wabonye aho abagore babiri mu nzu imwe? None se Umugabo umwe. arara hehe? Ajya arara kwabo? Umugabo? Umugabo. Arara iwanjye kenshi. Akamara hafi nk'umwaka ajya ku wundi mugore uri aho ngaho urebera. Umwaka se aho amuzaniye hashize igihe kingana gute, ko numva nta makuru hari wabirose? Gusa ariko buriya ni ubugagi, ntabwo nawushima. Bwande? Bwawe. Ngaho ngira inama nyine. Inama nakugira, sibyo, gira uriya mugabo, sibyo, gerageza sinibintu n'ibiki, ushaka ibintu Nyine mbwira ibintu ndi agaruke. Wowe bimbwira. Ntabwo uwo mushakira umuti, sibyo, mushakira umuti. Umeze gute? Ah, muri farumasi iyo miti irahaba? Sinzi, ibyo ni ibya nose ko bamutwaye ureba, ariko nawe ushaka ukuntu wamugarura, ukareba umuntu ukaze. Rero ibintu byawe, iyo miti nayo muri farumasi ibamo. Ndi kubona uri kugenda mu rugo se bariyo? Muze hariyo. Ntari ndi kubona wari no kugenda. Iyo miti niba iba muri farumasi, uza kuyingurira, ubwo ngubwo uri buze kwimaka n'igihe kwisuhuza. Aho ntacyo ubwo. Wageze mu bakubwira ngo iki? Nubwo twaraye tutavuganye neza, byatumye mpita mbyuka nizera kukureba. Cyane ko za nukuri urakoze kuza kundeba pe, ni ukuri. Gusa Numvaga neza basi. gushaka bakunda. None ubu ngubu ibintu byacu. Byagiye ku mugaragaro, nta mpamvu n'imwe yo kugumya tubihishira, urumva? Kuko n'uwo natinyaga ni umugore wenyine, nawe yabyakiriye neza. Sha, Kuko numvaga nishimye cyane. Urabona se Rwose. Njye naraye buriya meze neza, uzakereka nze nirwane nawe umunsi wose. Ahubwo si uyu munsi ndagutekereye. Kuntekera iki? Ibyo kuntekera byo rwose, uteke ibyo wumva ushaka, wowe ushaka mbere na mbere ni wowe, ntawe. Ukuri rwose, mva. Uwo nshaka mbere na mbere ni wowe. Ureba ko bisa neza, bisa neza bazi ubizi. Twigendere tuve muri salo tujye mu cyumba Wari uhumuriye se ya mama wesha, tugende kabisa, twigire mu cyumba. Twigendere rwose. Si uyu mugore we ko ataza? Shushu, Ha! Yasinze iyo watinze, none yasinze. Kamena nicariye n'ubundi utamukangura ngo uri kumufata. Ese ubu ngubu ko ntabimenyereye wa muntu we? Nose ko watinze? Nta kibazo. Ubwo watinze ararira. Ndi mu kazi. Uri mu kazi, watinze arararira ibyo akunda hirya. N'iki nakoze guheka abana? Ubona ntabyo ukubwiye. Ni amahoro pe. Ni amahoro, nta kibazo. Kuko kubera ngo nta kibazo koko. Yesu, ufite ka gahinda. Ubwo ntabyizi, ntabwo ubizi ko nsigaye mfite mukeba. Ese byarangiye bibaye impamo, byarangiye n'ubwo rwinjiriye. Mbese ntabwo wakoze. Gira vuba. Cyabyihorera twese nyine, ko nagiye kumva avuga ngo yamuzanye, yorohera mu bigenze. Kumbwira wowe ibyo ngibyo koko, kuko ibyo ngibyo byafashe. N'isi ugira ngo mbigenze ute? Umwana. Pole, humura. Humura, sibyo? Humura, humura, Imana irabikora kandi Imana irabidufashamo. Si wizera Imana kurusha ibindi? Izera Imana yonyine, ibindi biragenda neza kandi ibindi birikora, ndabizi. Ukiyemeye ko bibaho? Nyine Imana ibintu byose irabyemera, igomba kubyemera ko bibaho. Ibitugora byose bigomba kuza, ariko bikamara igihe gito bigashira. Humura, kandi ni ikiza. Uri amaboko. Mateso, umeze neza se? Cyane, fresh man. Eh, Ariko ndabona usigaye uryoshye da. Umeze neza kabisa, ngo uruhushya rw'abageni. Ahantu habiri hose wicara wegamye nka. Umfasha nahisemo cyawe, ntabwo ari icyabuze rwose. Cyokora ariko tugiye kumenya ko ufite amafaranga neza neza. Gutunga ingo ebyiri. Abagore babiri. Gutunga Umenye ingo ko wajya ebyiri. uhaha ahantu habiri. Gutunga ingo ebyiri nta birenze. Hari igihe rega, hari igihe ugeramo uba ufite amafaranga nyine, ku buryo niyo warya guhera kwa mbere urya udakora, ubona amafaranga atanyunyuka hasi. Rero ufite inzira nyinshi wubatse zibyara amafaranga. Afite amazu hirya no hino, amafaranga agenda aza gake gake. Aho Niyo si ureba. Uvuze iby'amazu, buriya nta kuntu wazanganya. Kasha. Wiseka. Wenda wenda turi inshuti, ariko Wenda usibye yuko undusha twaka dukeya, nyine ariko ndakwegeramo gakeya. Reka mubwire wa mwana, turi inshuti pe. Wenda kukugabira nakugabira, ariko ibyo ubuntu bitera ubwenge buke. Uzakore wishakishirize gusa. Rero ikintu nagukorera, nakugurira akabyeri cyakora. Wowe ushaka kungira umusinzi, aho kungira inama Oya, yo nyine kuba nagenda mu nzira uri. Kugira inama ku myaka yawe. Kuko njyanye mu kabari, urumva ko waba urimo kunsindira mu kabari. Oya, Ntabwo waba ushaka Nubwo ngubwo nta nubwo ushaka ko njya kukugurira akabyeri. Oya, akabyeri wakagura ntayo, ariko wenda ukambwira Ariko uti, wenda nakwereka inzira unyuramo, ntacyo kukubwira. Ubwiye uvuga gutyo. Ngo nkugabire byo rwose ntabwo bikunda, ariko reka nkubuze. Abantu babaye abaguzi. Rero Mutesi, ubu ngubu busigaye buhari na papa wawe kugira ngo aguhe ikibanza, bisigaye ari done. Ikintu ndimo kukubwira ni iki ngiki: musigaye mbayeho neza. Mbayeho neza. Umva neza cyane ruzumva se, niba uri kubona ko n'ituza ryatangiye kuza wa mwana. Ejo bundi riraje ribure. Impamvu rigihari, biracyari agatonore, ntabwo birakara. Cyari agatonore. Rero babiri ni nyine igihe bazatangira kuza bumvana n'imbaraga gutyo, baracyari inshuti, nawe muracyari inshuti. Buriya bagiye barumvikana bose. Okay, kumvikana ni kimwe, ariko n'abandi bo hanze ntabwo babyishimiye ko bumvikana. Iki kintu ujye Abandi bo hanze se ibyo birabareba? Bo bapfa kuba bumvikana, man. Abo bo hanze Okay, kumvikana nyine iminsi niyo izatwereka nyine tu. Gusa ariko man, wagize neza, wowe waranshyigikiye kubera iyo mpamvu Ajya gusa- ukanshyigikira. Gusa ngo Samu. Shabyore, ntukambwiye ko ari agasore, ukuntu ubwanwa ukagira ngo karakuze mu mutwe, wapi. Oya, gafite utwaka 15 se, kameze ubwanwa kakiri akana. Humura, humura, kandi ngenda bizi ko biri bugende neza, utongera no kubabara n'umunsi wa rimwe. Ndakubwira icyo uko turabigenza. Shyira umutima hamwe. Nubwo atari wowe byibura. Ndabizi ntabwo ari njyewe biri, ariko nyine nanjye ndabyumva ko mbabaye, nanjye ndababaye. None se isura inshuti yanjye? Shyira umutima hamwe, wirira kandi tuzi nzakubwira uko bizagenda. Kandi ndabizi, izere. Si wizere Imana kurusha ibindi byose? Izere Imana yo mu ijuru, ibindi byose birikora. Ntabwo nawe byavamo. Ujya humura nisi, kuki utari kunyumva? Uragira ngo mbigenze gute? Nyumva basi, ngirira icyizere. Si unyizera? Ndetse niba wizera uteze kumwunganira. Nakubwiye, nyizera byonyine, nicyo ndi kugusaba. Aransebeje. Nakubwiye nyizera, ibindi ntiwongere kubimbwira. Aransebeje. Aragusebeje, ariko nyizera, nyizera inzu ukuntu tuzabigenza. Akagaruka se? Akagaruka nyine. Cyangwa ni ukugira ngo ntuze? Ntuye, tuza, ndabizi aragaruka. Shyira umutima hamwe kandi, sibyo? Ndabikubujije, sibyo ma chérie? Uri inshuti yanjye magara, kuko nanjye ntabwo wambaniye nabi, kandi nanjye nzabigufashamo paka birangiye. Njye ntabwo umuntu umpereza ibyizere by'aho ngaho bidafite. Naguha icyizere kuva twamenye hano umunsi rumwe, nakubeshya kuva guha icyizere, nzi ko nzabikora kandi bigakunda. Kantegereze ndebe ufite ukuntu uzabigenza, ariko Mana yanjye. Wowe tuza, mbese wumve yuko bizagenda neza. Ntari katugende se, muri rwose ni akantu gahari basi. Ariko Aho kugira ngo ukangurire umwana aha ngaha mu nzira, wagenda ugahita umujyana. Tugende. Wa mugore we, byihorere. Rero shaho Mateso, kubw'inama wangiriye, mwemereye akaba izo ushoboye kunywa. Izo ushoboye. Izo ushoboye, ntabwo nkubwiye ngo tugende ngo nkugurire rimwe. Izo ushoboye kunywa uzinywe, niba ngombwa banagupfunyikira uzitaha. Urabizi, hari akantu ntekereje kabiri. Umbwiye ko izo ushobora, wenda reka tubare ko nta nk'amakesi abiri da. Se wayaba? Oya, baburetse uri buze kubyumva. Wenda muri ayo makesi abiri ndanywamo nk'amacupa atanu, noneho amafaranga yagura amakesi abiri ngiye nyijyanire. Wijyanire mwana. Ese uraba winaniwe nyine? Oya, ntabwo njye, ubwo turabibara nkaho nyweye amakesi abiri. Wayasha, ibyo kuyijyana nabyo ntabwo birimo. Niba uyashoboye ayo makesi abiri, tugende nyakugurire, uyanywe, uyanywe uyamare. Niba utayamara ndayishyura uyajyane. Akora ibyo kuvuga ngo umuhe amafaranga mu ntoki, byo sha ntabwo Impamvu byakora. nayo mubwiye gutyo, ino minsi ifite akabazo k'uduceri. Akabazo k'uduceri, wambwira byibura wenda nkakuguriza, ariko utambwiye ngo nyaguhe ngo yatware, twanyura nkakugurira agacupa nanjye. Uzazinywa unangurize. Nkakuguriza, ariko ibyo kuvuga ngo nyaguhere for free, oya, amafaranga aravuna bro. Aravuna. Yaba yaratuvunnye. Ayo tunywera yo ntabwo aba avuna se? Tujye, ntabwo tujye kwemera sha, iyo mibare yawe rwose uzi uko umaze gutyo utazanakira. Urimo kunyoshya, wowe uri hejuru. Ubaze gutyo ntabwo wazakira. Ariko nyine ni njyewe uri harya ni ukwatsi. Reka man, ku myaka yawe uracyari muto. Ninde? Nishanze. Mesha. Yego ko. Mana, ni mwebwe? Komera cyane, iminsi myinshi, kabaye keza. Yakoze. Ni karibu, icara tuganireho. Ayiwe data we, wari umeze ute? Uraho, urashima Imana? Reba nanjye ndaho ngaho, iminsi iri kugenda yicumacuma gahoro gahoro. Ubuyobozi kwitaba Imana nta muntu mba Ubu maze narabyibagiwe. kumenyera. Ubuzima bwo gupfakara ndabumenyereye rwose. Umukobwa ukiri muto nkawe. Ntiwagira ngo Ni agahinda bibaho umusore. None se ko akaje kemerwa, ariko ndacyari muto, nzabona undi, ntarirarenga. Ajya kubona umugabo w'iki gihe biroroshye. Ntabwo byoroshye ariko nzamubona. Nta kibazo. Oya, niyo naba mubi nta nkweto ibura iyayo. Ariko ni mwiza pe, ni mwiza, uzabona umugabo kandi mwiza. Imana yabishatse kugira ngo agende, ariko hari umuntu w'inshuti yanjye afite umugabo we akunda abantu babiri, akunda undi mukobwa, agakunda n'umugore we, kandi akabakunda bingana. Noneho umuntu yaranganirije, ni inshuti yanjye, byumve, ni inshuti yanjye cyane, ngo nzamubarize ni ahantu waturangira umuti wenda byatuma Kwivuna umuti wo kugira ngo amukunde wenyine.